Aha hantu urahazi? Umwana wawe ari he? Umugabo wawe ari he? Tahagira vuba. Ninde uri kumvugisha? Ndavuze ngo akabari urimo ni akahe? Uri gukora meke? Umaze kangahe utagera mu rugo? Mbwira, umaze kangahe utagera mu rugo? Uyu munsi ni uwa kangahe? Taha, taha, ndavuze ngo taha, gira vuba vuba kangwereke. Hahe? Genda, taha, arasanga umugabo wawe vuba mu rugo, kandi ugende umusabe n'imbabazi. Nutamusaba imbabazi, agahinda kafite kangana kuriya ndakwereka. Aho muherereye hirya no hino, impande zose z'isi, turabasuje cyane. Turagira ngo tubabwire, wowe utarakora subscribe, aka niko kanya keza kugira ngo uyikore, tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Uno munsi rero twasuye aho muganga Rutebuka akorera, nk'uko twari twabibabwiye muri video y'ubushize ko tuzagera aho akorera. Tumusanganye hamwe n'umumama, sinzi niba yatwemerera ko tumuvugisha. Mwiriwe neza? Neza, nta kibazo biteye. Ndagira ngo mbanze ndebe nanjye kureba Rutebuka muganga kugira ngo amfashe ikibazo mfite cy'umwana wanjye. Aha, reka dusuze na muganga. Bimeze bite? Turi aho, turi amahoro, nubwo umunaniro ari mwinshi, ariko turi amahoro, turi bazima, yego. Ndabona ku mupira handitseho "Muganga Rutebuka, we save lives". Iyo ni byaciyemo di, ndabona ibintu ari amahoro. Reka tubahe umwanya uno mumama ngo agiye kuvuga ikibazo cye, niba muganga twemereye ko twagira twafata amashusho. Ubwo muganga twafata amashusho? Nta kibazo, ariko ubundi si byo ngora ko atari ubwiru. Ok, reka mbahereze mikoro, ubundi umumama dusobanuye ikibazo cye. Ngo ufite ikihe kibazo, mama? Murakoze. Muganga Rutebuka, nari narayobewe aho mukorera, nongeza Imana ndahabonye. Mfite ikibazo, mfite abana baba hanze muri Amerika. Umukobwa wanjye yashatse umusore, ariko aho babereye bo bamaze nk'imyaka 3. Umukobwa yaratangiye atangira kujya agenda agata urugo, akarara iyo, akaba nk'umuntu mbese wataye umutwe. Ubwo naje gukurikirana abaganga, baza kundangira muganga Rutebuka, ngize amahirwe kuba nageze aha ngaha mukorera. Nagira ngo mumfashe rero, mumfashe ndebe kuriya mwana rwose yagaruka akagarura ubwenge. Kandi ngira ngo urumva ko ikibazo uko kimeze cy'uyu mumama ni abana. Ni umwana wawe cyangwa mufitanye isano? Ni umukobwa wanjye, ariko umukobwa wanjye nyine we ntabwo yigeze ambwira ko icyo kibazo, ahubwo umukwe wanjye niwe wampamagaye ambwira ko umukobwa wanjye nyine yamunaniye, ari kumunanira. Ni muri urwo rwego nshaka kuya muganga bimfashemo, nibiba ngombwa ndamuhana nimero y'uwo mukwe wanjye bavugane. Ndabona muganga abarwayi bakira, ndabona imodoka yawe y'akazi biri kwinjiza abarwayi, ariko ndizera ko mwihanganira urusaku. Reka dukomeze, muganga ubwo atubwire icyo agiye kubaho, uko agiye kubigenza, niba agiye kuvugisha uwo musore. Ndizera ko watanga nimero ye kugira ngo bamuvugishe ubuze uburyo umwete. Ni karibu. Iyo nimero nohereje y'umukwe wanjye, muhamagara mukavugana. Uherereye he? Kwa Anastase tuvugana, ndi muri Amerika, aho bita muri Miami. Nzaguhemba nyuma byatunganye. Neza, ushime, utange n'ishimwe ry'ababyeyi. No problem ga, nta kibazo. I'm ready, ndabikora, mfasha, ndabikora. Nkibivuga rero, nyohereza ifoto n'amazina ye. Ifoto yanjye, ifoto ya Aha. madamu wanjye. Ifoto ya madamu wawe, ariko manzi umbe n'iyawe, kuko hari n'abagabo namwe mwabaye indaya mugezeyo muri Amerika, nta n'igihe yaba yaragiyeyo kubera wewe. Si ubundi ushoboye gutera akabariro? Wowe ushoboye kurongora? Ngo birakorwa, ariko ntabwo arambwira ko hari ikibazo kirimo, gusa turabonana nk'umugore n'umugabo. Oya, kinarimo wambwira ngo agufashe, kirimo uzambwira ngo ufashe, kuko n'imiti yo kubikorera ahari. Oh, nabyo kubikora wazambwira igisabwa, ukandira niba nacyo cyaba ari ikibazo tukabimenya. Katumanzi iki mbi iyo foto n'amazina ye. Yego, ndaje mbikoherereze. Amafaranga ngo nangahe yohereza? Amafaranga ni 550,000 y'umuti iyo dukoresha. Okay. 550. Ubwo Y'imiti. Ndashyiraho mu madolari, nta kibazo, muravunja. Sawa, nta kibazo. 500. Sawa, nta kibazo. Okay. Ubwo hakurikiyeho iki muga? Igikurikiyeho, ohereza iyo foto n'amazina ye vuba vuba ngo utabare ngwereke. Kugeza iyi saha ataragera mu rugo, n'ubu ndaragera mu rugo. Ubu ntaragera mu rugo. Reka muguhanire. Buri gutya. Oya, reka ngukorere agashya. Ntabwo arahagera. Uretse ngo utabare, ahubwo gira vuba binyohereze ngukorere ibintu byo, n'undi wese bimubere isomo. Kaburetse kabimubere isomo. Yes, abikoherereza. Mama, umukobwa wawe ngiye kumunyuzaho agakoni, ntibikubabaze, ariko ajye ku murongo. Oya, ni ukumuvura rwose kuko byangiza. Ndamuvura, ariko ndamanza munyuzeho n'agakoni. Ni ikibazo. Ariko yubaka urugo. Ni gute umuntu yava muri Afurika ababaye, ari kuburara yambaye ubusa, aza mukuru iwawe amujyane, nageze iriya ajye kumurengaho? Kumva ako gahinda. Ni ikibazo. Ariko uri indwari. Ni ikibazo. Abandi bari gushyigikira abana babo mu bibi. Oya. Ariko weho Ntabwo nagomba kubishyigikira. Ndakwakiriye. Biriya birasenya. Se, iyo wumvishe nk'umwana wawe nyine ari muri iyo mico, ubyakira ute nk'umubyeyi? Byarambabaje Urabona atangezeho. cyane, byarambabaje cyane kuko Reba urugendo byamugejejeho. Byampagurukije kuza gushaka Rutebuka. Mu rugo ni he? Mu rugo ni Igikondo. Tuye Igikondo? Ni Igikondo. Ego ku Mana yanjye muga, none ubwo Ngiyi n'ifoto arayohereje. Okay, reka turebe muganga rero akora utuntu twe. Ndabikorera hano hagaragara, hano nayibonye, nayifoto nayibonye, kambikorera hano kamera, nta nubwo nje uruhande, reka mbikorere hano. Okay, twagiye. Egera hano. Akorera hano, niwe akorera akazi kiwe, umushaka ni hano wamusanga. Rero reka turebe ese ni ibiki bigiye gukorwa, ni ibiki bijya mbere. Uyu ni mama w'umukobwa. Muganga ndabona azanye igikapu cye. Ntabwo ufite? Oya, ntabwo. Ntabwo ese ko abantu benshi akenshi bavuga ngo kujya mu bapfumu ntabwo aba ari byiza, weho nyine ni nk'iki cyaguteye kuba nyine waza kuza kureba umupfumu? Oya, ntabwo nari nzi ko bambwiye ko ari muganga. Ubwo ni muri urwo rwego naje nje kureba muganga, kuko nkurikije ikibazo cy'umwana uko cyemereye kandi kiba kimbabaje, naje nza ngira ngo ndebe ko muganga arankiriza umwana, nta bindi nzi. Nta bindi. Kirahinda mama. Agasuzuguro k'abagore. Yagize ubwoba. Agera hino. Kubera iki uri gutaka iki? Ibyo ni ibibazo byawe. Aha hantu urahazi? Umwana wawe ari he? Umugabo wawe ari he? Tahagira vuba. Ninde uri kumvugisha? Ndavuze ngo akabari urimo ni akahe? Uri gukora meke? Umaze kangahe utagera mu rugo? Mbwira, umaze kangahe utagera mu rugo? Uyu munsi ni uwa kangahe? Taha, ndavuze ngo taha, gira vuba vuba kangwereke. Hahe? Genda taha, arasanga umugabo wawe vuba mu rugo, kandi ugende umusabe n'imbabazi. Nutamusaba imbabazi, agahinda kafite kangana kuriya ndakwereka, ntabwo uzabyongera. Mama wawe uramuzi? Wiruka kuvugana nawe ryari? Dore ubwo bwinshi bwako ubwo katukuye. Bwira vuba vuba, urinde, bwira ufite iki? Va mu bagabo, va muri ubwo buraya, vuba vuba. Nkwereke. Kabije nawe nakubembereje. Kura y'amabere. Iyi ni indebe y'amabuduza. Ngo vamo, ukuyemo irari ry'ubusambanyi, vamo, ukuyemo irari ry'ubusambanyi, karabura, ukuyemo irari ry'ubusambanyi, ukuyemo irari ry'ubusambanyi ryo gukunda abagabo. Ubwo umuriro ko ntago nyoko yagize, wowe ugira uri inganda. Vayo, vavu, vavu, gira vavu. Ntabwo uzabyongera. Nubyongera nzakwereka, nubyongera nzakumenagura, weho nzakwereka. Uzaba urareba ngo twike urukuta, bazi ko urugutaka iki? Uzabyongera, genda umusabe imbabazi, kandi usabe n'iwanyu ibitamu, nawe ugenda usabe imbabazi. Gera vuba vuba. Zongere. Uratashye? Ngwino urebe umukobwa wawe ibyo yirirwagamo. Egera hano urebe umukobwa wawe ibyo yirirwagamo. Egera hano urebe umukobwa wawe ibyo yirirwagamo. Uri kubireba? Ibi si bibabaje? Uri kubona atari agahinda? Egera hano urebe, reba agahinda. Reba ubwo umuco yawukuye. Egera hano, ngwino hano urebe. Oya, gera hano uze urebe. Egera hano uze urebe, reba ibintu yirirwagamo. Reba ibintu yirirwagamo. Umubyeyi yagize ubwoba, yatinye. Ibintu aba abonye ntabwo biba byoroshye. Abandi njya mbabembereza, ariko ngagira ngo baraca bugufi, ariko bitewe bigize mbikora gutya kugira ngo n'undi wese abirebe, undi azabyongera. Mugareka twe rero tugende. Ni munatahe, genda wakire ubu, genda wumve izo mbabazi agiye gusaba, umubwire ntazongere ibi bintu byasabye imbabazi hano nabyongere.